umva ko ngo kirombe kitanya abantu hano koko naraje mpashitse nsanga kimaje kwica umwana ufite nk'imyaka na 14 no mudamu warubyaye rimwe babakuyemo mpari cyabije nabi rwose cyabije nabi oya byabije nabi kuko no musozi wabishe ntundi bicuba hano kiye ntibigeze batakanama hagaze mu mudugudu wa Kanyinya uherereye mu kagari ka Kigabiro ni mu murenge wa Remera mu karere ka Gatsibo nkuko mubibona mpagaze mu isambu irimo imibyare itandukanye ariko witegereje hasi urahabona ibinogo by'ibyobo bitandukanye abaturage bavuga ko ngo baza gucukuramo amabuye y'agaciro ndetse ku munsi wejo hakaba harabereye impanuka bane bari baje gushakisha amabuye y'agaciro babiri muri bo baje gukubitwa n'iki kirombe bahita batakariza ubuzima bamanutse mu kirombe ari abantu batatu umwe avamo yabaye nk'ikiragi yanga kutubwira ibibaye aragenda ahubwo nyina w'uwo mukobwa niwe wasanze inkweto hejuru hanyuma aduha amakuru ati nyamara mbuze umukobwa wanjye bita Jane ati se wamushakiye muri mu mujyi uramubura noneho ubwo nibwo abari bari mu ndani bahise babimenya bahita bazamuka bazamutse turagenda turebye hejuru mu ndare tubona harimo inkweto turamanuka dusanga ikirombe cya bagwiriye ari abantu babiri ako kana nako kaduhaye amakuru ko kahise gataha ni ngombwa kubica nabi kubera ko n'ubundi kikwica utavuze kikwica ntawe umenye uko kikwishe kikakuvunagura ku buryo niyo kinagufasha uruhande rumwe nk'amaguru ntago ushobora kuzagenda iyo kigize amahirwe ntikikwice ubwo urumva rero iyo byabaye ngombwa ko kigushyikiriye kikwica nabi urabyumva nawe ubundi ahangaha ngira ngo hari hashize nk'imyaka ibiri kihiciye abandi babiri nabo bacukuraga muri ubwo buryo ubwo hakurikiye aba bandi babiri hafi mu myaka nk'ibiri yari ishize kihitanya abandi bahungu babiri ubwo nabantu bane oya byabishe nabi kuko no musozi wabishe n'ubundi bicuba hano kiye ntibigeze batakanama urumva rero ni ikibazo n'ubundi nge n'ubundi nahageze nsanga nyine baguyemo birangije ubwo nuko bahitabo batabura bavanamo bapfuye none se ubwo bari gupfa neza bamunuye abantu bakubiswe n'ikintu kugomba kubataburura ubwo nuko nyine twitwara byakiriye abaturiye muri aka gace bavuga ko nta kampani izwi bazi ikorera ubucukuzi muri aka gace akaba ariyo mpamvu basaba inzego zitandukanye ko ubucukuzi bukorerwa aha niba bwemewe bwahabwa umurongo igitekerezo cyanjye no kwaza umushinga akora byemewe n'amategeko naho ubundi barakurwa mu kajagari nta mushinga bakorera nkaba mbona rero ibi byo kuyacukura ugapfusha umuntu nta kampani hakorera leta ikwiye kubihagurukira bakareba uburyo kampani yaza hano kuko niba aya mabuye ahari yazaza ikahakorera ku buryo nihagira umuntu ugize gisida nk'umwana w'agapfa abasha guhabwa impozamariya urugero nk'uwo mugore yasize akana ubwo urumva ko kana kabigendeyemo nta gifasha ntaki ariho haje nka kampani ikahagarara umuntu akajya ajya mu bigushakisha ariko ari muri kampani iyo byaba byiza cyane mu kiganiro kigufi hifashishijwe umurongo wa telefone BTN TV yagiranye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Remera uruje ni konsore nawe yaduhamirije iby'aya makuru ndetse atangaza ko nyiri iyi sambu yari isanzwe ikorerwa mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ariko butemewe inzego ngo zikomeje kumushakisha bagiye gucukura nyina hatemewe aho hantu hatemewe wenda kugira ngo hatagira abandi batakariza ubuzima hari ingamba zaba zahafatiwe ni amasambu y'abantu ubwo urumva rero ntago wabwira nyiri isambu akaba ariwe ukoresha isambu y'icyo yagenewe ibijyanye n'uko yemerera abantu bakajya gushakamo amabuye ibyo bombi bakamenya ko bitemewe abitabye imana bari he bari mu ku bitaro bya Kizuguri ese nka hariya haba hari amabuye bo bakavuga bati hagakwiye guhabwa kampani kahakontorora abavuga ibyo bo mu basubiza iki abavuga ibyo nuko nta kampani yahasabye ngo bahabure ngo rero natwe ubuyobozi icyo tuba dukora ni gutegereza n'iyo kampani kuyiza tukavugana n'umukozi ushinzwe mining ku karere nawe akadukorera ubuvugizi mu kigo cya mining
hanyuma kampani nyine zishoboye zikaza akaba arizo zihakorera zikaba hakazi ariko kugeza ubu ngubu aha kampani yahasabye ngo ihamure. Uriya muturage we hari icyo mwamusabye cyangwa mwanamutegetse nyuma y'uko abantu bahatakarije ubuzima? Uwo muturage ntago araboneka kuva abantu bahatakarije ubuzima, nawe yahunze ubwo nawe arikeka ko abifite mu ruhare. Mu bice bitandukanye hakunze kumvikana abaturage bishora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ariko butemewe, ndetse ibi bikaba bikunze no kuba biteza impanuka, bamwe muri bo bakatakariza ubuzima. Akaba ari ikibazo inzego zitandukanye by'umwihariko zishinzwe ubucukuzi zikwiye guhagurukira kikaba cyahabwa umurongo. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo. Na abaturage bakoraga imirimo y'ubwubatsi aho bubakaga inzu ababyeyi bazajya babyariramo izwi nka materinite yo ku kigo nderabuzima cya Karwasa mu murenge wa Cyuve wa karere ka Musanze. Aba baturage baravuga ko bakoreshwaga na kampani y'inkeragutabara Reserve Force, aho ngo bari barasezeranyijwe ko bazajya bahembwa nyuma y'iminsi 15, none ngo hashize igihe badahembwa, dore ko banavuga ko imirimo yo kubaka iyo nzu isa n'iyahagaze bakaba batarahabwa amafaranga bakoreye. Aba naraje inaha nje gukorera Reserve, kampani yita Reserve, naje mu kwa karindwi bera kuri itariki naje mbakorera, maje kubakorera amakenze nibundi mu kenze ni ya kane, bahembyemo kabiri na nisaha guhemba barabyihoreye kugeza ubu. N'akazi kuwa gatandatu twagahagaritse gukora, tubabwira tuti tuzongera gukora ariko muduhembe. Amasezerano mwe mfitanye ameza ati amasezerano twe dufitanye twagomba kujya dukora iminsi 15 bakaduhemba, iminsi 15 bakajya baduhemba kwishize bakaduhemba, ariko bigeze mu mezi abiri n'indi minsi numvara makenze ni iyi ni ya kane tugezemo. Ngewe ni mafasi ni nakabaze neza ariko ageze mu 300 hafi na 20 n'andi mu makenze nane. Dufitemo makenze ni ane. Ariko baduha amasezerano batubwiye ko bajya baraduhemba iminsi 10 ari uko isize. Ubwo kugeza kuri isaha baduhemeye amakenze ni abiri gusa. Ubu dufite ya makenze ni ane. Ubwo bageze aho tukababaza tuti tuzahembwa ryari ngo ni mwihangane. Niyo bageze aho n'ikigo baragifunga, ubu abakozi bakorayo nta banyezamu gusa, twabuze n'umuntu twabaza. Baje nje gukora hano ku bitaro cya bya Kagwasa, batubwira ko tuzajya duhemberwa ikenzeni. Inyuma y'ikenzeni rero byararenze, maze kuhakora amakenzeni atatu narahembwa n'umunsi n'umwe. Aba baturage baravuga ko kudahabwa amafaranga bakoreye ibyo bagize ingaruka bo n'imiryango yabo, dore ko ngo hari n'abaturutse kure babuze n'uko basubirayo. Inzi ingaruka mfite bandangije ihinga n'umwana wanjye minirivari nta kugimutangira, biteye agahinda kuvuga ngo uri gukorera urugo umugore akaburara, umugore avuga ati amafaranga wagiye kuyanywera mu kabare wayajyanye mu bandi bagore. Nicyo kibazo dufite. Ingaruka turi kugira nk'ubu turi mu mazu turacumbitse, ba nyiramazu bari kutwirukana, ikindi kiyongeraho nkatwe twavuye mu ntara tuje gukorera ingo n'umuryango, abana bafite inzara, kwiga bamwe ntibagiye ku mashuri, abadamu bazi ko twabataye. Ingaruka nishwe n'inzara n'umuryango nasize wishwa n'inzara, ubwo mbayeho nabi nyine kuko sinasubira mu rugo nta kintu njyanye kandi narakoze nta n'itike. Mu makuru twahawe na Major Munyaneza wakoreshaga aba baturage, yavuze ko aba bakozi batambuwe ahubwo ngo gutinda guhembwa byatewe na gahunda yo gushyira amafaranga muri sisiteme kugira ngo azabagereho kuri telefone zabo, hagati aho akaba biyiteza ko mu gihe cya vuba amafaranga yaba araba yabagezeho. Umuturage yashonje ntago yumva yuko ifaranga rya leta rinyura muri sisiteme, kandi arashaka kashi, kandi tugomba kurinyuza kuri telefone muri gahunda ya kashiresi, kandi babirimo siwe ikibazo cyabayemo. Umuturage arashaka guhembwa amafaranga y'5 umufundi cyangwa umuhete, kandi turi muri gahunda ya kashiresi yo guhemba kuri telefone na sisiteme. Ibyo rero iyo bijemo byenda byakimira ntuze igihe. Bobo bavuga ko mwe yasezeranye kumuhemba buri kenzeni. Yego, kenzeni iyo yuzuye rero agomba kubaho igihe cyo gukora payirist bakayisinya, urumva ni iminsi 2 no kuverifya umuntu irangamuntu ye, amazina ye, telefone ye, niba bimubaruyeho ya mafaranga atazayoba. Ibyo ni ibintu bitwara iminsi, ukongeraho nanone kubisinyisha kuko sisitemu zikorera i Kigali, kuva mu karere ku ntara Kigali, nabyo bikongeraho iminsi. Urumva ya mafaranga ajya kuboneka n'ubundi ndi kenzeni irangiye.
Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko bahabwa amafaranga bakoreye kugira ngo barebe uko bakemura ibibazo by'ubukene bahanganye nabyo. Twebwe icyo twasaba nk'ubuvugizi bakudukora ubuvugizi wenda tukareba ukuntu twahembwa kuko tubayeho nabi pe. Twasaba yuko mwatuvuganira bakareba ukuntu badushakira amafaranga tugasubira mu ngo kugeza ubwo n'abadamu tutakibahamagara ntitwabavugisha kubera yuko nta kintu twababwira ntago abana baba bashonje kuri kuvugisha umudamu. Icyo kibazo dufite ariko nanjye nta mutekano mfite mu rugo. Ikibazo cyanjye n'icyo ngicyo mutubarije nabo bakubita agashyi bakareba ukuntu babigenza. Gaston Nirembere, BTN TV.